kuba ndi kuri TikTok. Ariko narakongereza. None oya, iyo bazimije amatara yaho ntabwo ajya azima. Twazimije njye nkihagera, ubwo baravuga twazimije nyine, abasekirite bacamo. None ndavuga ko mutazimya, ngo umva aravuze wa mugore avuze ngo uhite umanuka kuri icyo gitanda, kandi ngo ngombwa nabaga mu gitanda cya kabiri, ngo uhite umanuka muri icyo gitanda, ngo uhite ugenda ujya gukora ubusekirite hanze. Aya ubwo kongeresi nkaba mbaye umusekirite, nkarara mbabwira ukuntu TikTok imeze, nkarara mbabwira ubuzima. Ukavuga ati umugore noneho uri kubibwira nk'umuntu imariyemo imyaka 10 utazi TikTok icyo ari cyo. Aba Byakoze Mana yanjye, ko ngo umuntu kwanga azapfe. Umuntu Nabi. Umuntu uri ahangaha twafunganywe Mageragere, andika. Umuntu ufunguwe vuba, andika aho ngaho hasi turebe. Nta muntu uri ahangaha twafunganywe Mageragere ngo uzamuke. Ngwino. Hari uranzi umunsi noneho hari umunsi bajyaga bashyiraho ngo ni umunsi ngo wo kwigira gutera, wo kwidagadura. Uzo munsi wo kwidagadura naragendaga nka ninjye wari ufite amabuno njyenyine hariya atarashaje, agikora akivabinga, ayandi barashaje akanagwa. Ubundi ubwo munsi wo kwidagadura nkahita ngenda rero nkajya gukora TikTok, nkahita ngenda no mu kibuno nkagerageza kuri bariko handi hejuru, abakecuru, abantu bose uriya mugore ni umusazi we, amabuno nka kompeta. Hari agakobwa kitwa Tutravo, Tutravo kakabyina nanjye nkabyina, ikibuga nkakigira icyanjye, ikibuga cyose. Views natwaye kuva hariya babyita gufata ifoto. Ku views natwaye views. Noneho hari igihe nigeze kubyina n'abacungagereza bose baraza baravuga ngo uyu mugore kuki atajya ajya mu mberabyombi? Maze gereza yose ihita ihaguruka irahagarara, ngo uyu mugore agiye mu mberabyombi ngo abagabo barwana, kibuno kiba pa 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 pa. Urumva abantu bemera kujya Imberabyombi kubyina se mu ni nzu ibiki? mberabyombi, mu nzu mberabyombi nyine ni ahantu nyine hahurira abagore n'abagabo muza fata ku mavuta nemusi. Abagabo baba bicaye hakurya n'abagore bicaye hakurya, noneho habera ibirori. Ku wa gatanu aba ari umunsi wo kwinyensibura, ku wa gatandatu barasenga, ubwo abadive barasenga, ku cyumweru iyo hatagiye ADEPR hajyayo Angirikani, iyo hatagiye Angirikani hajyayo EAP, amateraniro asimburanwayo. Ubwo rero urumva indangamirwa zo bahita muri juru, mu bagore bahita muri juru nyine. Ubwo umunsi wo kwa gatanu ubwo abagore baba bateye amateni, bambaye agakweto keza gafunze, ubundi nimba ufite ibuno ukarizirika ukaritereka kuri wambonye, ukamanuka umeze utya. Ubwo wambaye se urukweto rurerure kongore? Uriya mugore ngo ni umusitari kuri TikTok yitwa Congress Women, ikibuno nkakubita nkagira ntya, ngo yewe shashe kari amayinga. Amayinga ni umuntu uba utataha vuba, ngo uriya afunze amayinga, ngo uriya ni amayinga, ngo ni umuderenga. Umuderenga ni umuntu mushyashya, iyo ukinjira bakwita umuderenga. Reka bakwise umuderenga, wahise ufata umuntu ku gakanu diregiti, abantu bose baraza bakakurunguruka ngo yo, ngo witwa Jacques, ngo yewe muze mujye kureba Jacques w'umuderenga. Noneho uzi ukuntu umuderenga agenda? Umuderenga iyo akigerayo baba bakujyana kuri toilette koga, baba baguhagarikiye, uragenda ukava mu kibati ukagenda uri umuderenga baguherekeje kugira ngo ubanze utinyuke abantu, kuko abantu baba bahagaze hariya ku mabariko hirya no hino bagukanuriye, barimo baravuga ati dore umuderenga, dore umuderenga. Ukagenda Ni ukajya abaki se baguherekeza, kongore? None Ni se abaki baguherekeza? Muri gereza ntabwo winjiramo abacungagereza, ntabwo habamo abacungagereza. Oya se. Muri gereza imfungwa nizo zirinda ubwazo. Ni ukuvuga ngo ibaze Gashumba arimo arakora umutekano kuri Kongeresi, ni ukuvuga ngo Najya ubu ngo ngubu tugeze muri wiwoce. gereza, njye nawe na Gashumba na Jack dushobora guhita tuba abasekirite, Jackie njye na baguteye twese. umwaku ugiye kujyayo disi bariyo se. Cyangwa we Saba. Gashumba ugahita uba umusekirite, ugahita uba nka burigadiye, yita ufata iyo foto. Rero urumva ushumbye uri gereza. Ubwo ni ukuvuga ngo gereza imfungwa nizo ziba abayobozi, hari burigadiye, su-burigadiye, RP kamanda, Nahita njya chief ku security. gikoni njyewe. Wabaga ufungiye muri VIP ariko? Njyewe nari mfungiye muri Nyampinga, chief security muri Nyampinga nyine n'umudugudu mwiza, chief security, hakaba na gitifu. Hayi. Ego kwaba hakaba Hariya haba kosiye se? Oya, ntabwo haba konseye nyine, haba burigadiye. Burigadiye niwe Niwe kosiye. Niwe ujya umeze nka kosiye nyine, niwe uba akuriye imfungwa. Noneho hakaba na gitifu urenze ntuza, hakaba Njyewe ntabwo ngo mfite. Awe. Noneho abo bose umuntu wa umuntu wa mwari mufitanye ikibazo niwe ukubera umuyobozi, kandi ugazumba akajya ahagarara n'inkoni atyo. Jackie, Jackie, ntabwo ngewe nibuka ko tuziranye kuri TikTok. Uvaneho ko tuziranye kuri TikTok. Jackie, wakoze iki? Watukanye, wasubiyemo, wongera uratukanye, bagushyire muri kasho. Ubwo nuva kasho bagahita bohereza Jackie muri kasho, cyangwa ngewe ubwo Congress nabaye brigadier direct. Gashumba, Congress ni ntabwo comedy. Kongore, ntabwo uzi ko twari inshuti kuri TikTok? Oya Gashumba, watukanye, watukanye, kandi gutukana ni icyaha no muri gereza. Yewe. Okay, ngora iki? Ubwo ngubwo iyo umuhemye uramuga ati: "Genda woze amasafuriya." Amasafuriya ya hariya aba ari manini, hakurwamo nk'abantu batanu. Ni ukuvuga ngo kuyoza ni umva kuyoza aka kaboko kanjye nibeshye nkoza isafuriya gahita gashiraho. Ubwo nicyo gihano kibaho, cyangwa kujya gukora mu gikoni. Kujya gukora mu gikoni ko urumva bateka bari hejuru, kujya gukora nicyo kintu kibaho kibi kibi kibi. Ubwo ngubwo rero iyo ufite amafaranga uhita utanga nka biswi 5, niyo mafaranga yo muri gereza, ugahita uvuga ngo: "Reka ntange biswi Mama 5 w'intare, ntabwo umukozi ajye nzongera. kunkorera." Umukozi akajya kugukorera. Rero sasa hari aba bakozi, iyo ufite amafaranga, ufite biswi, ufite noodles, ufite amasukari, urinda uva nta kintu ukoze. Apu ntariwe. Urinda uva nta kintu ukoze, ufite abaja nawe mfite abakozi batanu ngewe. Yewe. Kandi umukozi wahariye umuhemba 300 ku kwezi, akajya kukoza. Kukoza ni ukugenda koza douche, akayoza no ku mabati, ahantu hose, no ku bikuta, kugira ngo icyuya cy'umuntu utagisangamo. Ubwo ngubwo mabuja akinjiramo. No kujya kuvoma amazi ni inkomati hariya, bisaba ko umukozi agenda kukuvomera amazi, akaguterekera muri douche, akayikuba, akanagutwaza indobo, akanagutwaza isume. Ubwo ngubwo akaguherekeza koga, akakujyana, akanakugarura, kugira ngo atajyana umuntu kurya urwara, Jackie. Cyakoze. Ubwo njye nari mfite umukozi unjyana koga, nari mfite unzanira ibiryo kwa Nyirangarama, nari mfite uba uri kumasa ibitugu n'amaguru nicaye muri hanze mu kibuga, nari mfite uwo ntuma. Noneho nari mfite n'abanzanira amakuru y'ibiri kubera Amageragere, abanyamakuru batanu. Ariko nahembaga n'amafaranga menshi, nahembaga 10. Nahembaga 10, abandi bahemba 3, bakambwira ngo nuko ngufunze ari amayinga, kuko hari igihe gito ibyo 10,000 byawe ntabwo wazabitanga. Ariko 10,000 aba ari byinshi, aba ari ikarito ya biswi, kandi ikarito ya biswi ushobora gukora ibintu byinshi, kuko kugira ngo umuntu ajye kugukorera akazi baguhaye, n'urugero nimba bakubwiye ngo uno munsi urarura, ni wowe uri bwarure, utanga biswi kugira ngo umuntu agukorere ako kazi. Nyine haba umunsi bagapanga, n'urugero bagapanga groupe irimo Jackie, ko bari bwarurire imfungwa umunsi wose, cyangwa bari buteke. No, mujya no guteka mu gikoni. Noneho rero wowe witwa ko wagiye guteka mu gikoni, kandi umukozi akajya gukoreramo. Yo. Umuha biswi, ni amabiswi. Kujya gukoropa kuri bariko saa 9 z'ijoro, gukoropa no mu maburoke, gukoropa utanga amabiswi. Biswi za hariya aba ari biswi. Noneho uzi ukuntu None se imisatsi kuki hariya bayikora? badakenera bombo? Uzi ukuntu imisatsi hariya bayikora? Kujya muri salon n'isabune bakaragisha umusatsi. Ayo. Isabune barayifata bakayikaragisha umusatsi, ugasanga ikigudi cyabaye icya danger, bya bindi bya kera. Bafataga isabune baka. Nawe tutabumba umunwa none tukajya gukaragisha isabune. Izina rya Yesu, wa Mana we, shayo narize kwinginze. Noneho ibaze iyo bagupanze kujya koza Ngo muri amatuwarete. gereza ngo nyine ngo nta kindi gihe ngo gukora umusatsi wabo ngo bakaragisha isabune. Ariko bana we. Isabune hari ibiri mu kazi. Hari umunsi umwe. Noneho ikigudi cya hariya. Mbese buri muntu wese se aba afite isabune, kuki atikaragira? Urumva kugira ngo ikigudi kijyemo bakoresha isabune. Ibintu Mbese utugudi baba badufite? Hari abantu baba bafite utugudi, babandi bahamaze igihe, baharambye. None se umva nkubaze, ntabwo bakiyogoshesha? Reka reka. Ariko Kujya muri salon, kandi kujya muri salon Nagize ngo ni igifungo. Kujya muri salon hariya kwiyogoshesha ni 100, kwiyogoshesha ni 100 kuri tondeuse. Nari nyobewe ukuntu bigenze ko bafunguriye umuryango ye. Ntabwo bakiyogoshesha. N'inzara hari Ntabwo bakiyogoshesha. Eh? Ntabwo bakiyogoshesha. Ngo ntabwo bakiyogoshesha. Niho hantu nabonye umuntu adodesha ikariso. Utwo nibagiye kuzana hari abazi kudoda amakariso, hari amakariso y'amadodeshanye. Urubuno rwa Congress rwose. Neza, urwo rubuno rwawe. Urumva nari nazijyanye kandi amezi 3 ntabwo zari kuba zishaje, ariko umuntu akubise imyaka 10 Umushuti abadodesha wanjye ari ikariso, my dear. kumbaza. Eh? Kongure, umushuti wanjye ari kumbaza ngo urwo rubuno rwawe barufatiraga Urumva ibipimo. njye nari nazijyanye. None uzi ko habamo n'abazunguzayi? Habamo n'abazunguzayi, gasho. Uzi ko habamo n'abazunguzayi? Mana, wihambwira uwo murwa, ntabwo ngukeneye. Mbaza ngo abazunguzayi baba bari Ariko gukora nyine iki? birasekeye. Baba bari gucuruza ikiro cy'isukari. Umuntu ashobora gucuruza ku 100 senkani akazunguza. Reba uruntu rungana rungana kuriya. Ngo reba uruntu rungana iyo mvugo. Ibaze nyine iyo ninda yo nkazashiduka nanjye amakariso yanshiranye ndi kudodesha. Udodesha ikariso Abantu wese. kujya gusura abantu mageragere, muzabashyire amakariso pe, amakariso. Njyewe biroroshye. Ariko nanjye mfite gahunda yo kujya, uzi ko nshaka kuzajya kubatera inkunga y'amakariso? Congress Women Ministry, tugomba kujyayo tujyanye amakariso. Sha, tugomba kujya tujya gusura imfungwa, nubwo njye nta muntu wanjye mfite ufunze. Just nyine tukabasura, si hari barimo abantu badafite abantu babasura. Badafite kirengera sha, amaze imyaka 10 atanywa isukari. Ego sha, umva, umushuti wanjye arambwiye ngo nzamubwira dutere inkunga. Oya. Kandi ni umukire. Bazadutere inkunga, tuvuge ngo team Gashumba, team Congress na Jack, tugende twese tugende dukore ibikorwa mani. Tuzafate team zitandukanye. Njyewe ariko mbifite no muri gahunda. Ryari nyine byorganize, tuzagenda. Nzabyorganiza kandi Ntabwo ntabwo dufata tuzahora zadushyigikira duhurira kabisa. ku Tugende dufite ikintu kigaragara tubafashe. Habaye iki? Kabisa tugende duhagarariye TikTok. Oh Yesu we, ngo iki? Yego. Mwamuvuze ibiki? Ntabwo Niba nibuka. hari abantu hari baba badafite abantu babasura. Abamama bakuze. Ariko ntituzibagirwe amakariso. Urumva? Ariko umwana ubanza akunda n'amakariso. Buriya ikariso hariyo ugezeho nibwo umenya agaciro. Bino twiba twambaye ubusa, ikariso hariyo ifite agaciro, my dear. Kotegisi ariko RCS irazitanga. Ntacyo twabashyira, ako se wa mugani amakariso koko I&M. aba akenewe, none se Welcome. yakwambara kotegisi gute? I&M. I am them, I am them. I&M, nakwakiriye. I am them. Umwanda wa Ndakubona. Nyabunira ijoro ni ribi. Ushaka wadukanda ukatumwakura umunsi wose twiriwe n'ibibazo, ariko Imana iri Tuzabikora injajwa, ni ukuri nzabikora. Ndindire kubanza nkavugana n'abaterankunga banjye, tukareba shares bashyizemo. Hari ahantu Ubundi nagiyeho rimwe, ariko izuba nkagira ryaho tukikoranya riragahanga ryo ku kuko murongo ikintu bisaba bro. kugira ngo tujyeho kiroroshye, tugakora imipira, team Gashumba bagakora imipira, team Jackie, team na ba bapasiteri banjye n'iki byose, tukagenda tukanabwiriza mu hariya mane. Ndabeshya, Jackie? Ntabwo ubeshya kabisa. Tubikore muri uku kwa karindwi. Ngenda banza mvugane n'abaterankunga banjye. Uzabikore, ndi ready ntacyo. Ego, kwa karindwi se nzaba, ariko Mu kwa nzaba mpari. karindwi, mu kwa karindwi we. Kwa karindwi nawe byaba ari hafi. Reka tubipange, ntabwo dushobora kugeza ku itariki 15 tutarajyayo, 15 z'ukwa Byaba karindwi ari kugera hafi. Z'ukwa karindwi. Kongere, umuntu afite ibintu byinshi byo Z'ukwa kwirukankamo We. muri kuno kwezi. Z'ukwa Ni ibisazi. karindwi, kongere. Z'ukwa karindwi, njye mbifite muri gahunda. Ahubwo se Imana ntabwo ibindi. twazajyayo Noheli yegereje wenda? Ego. Iminsi Komanda. mikuru. Ego. Mbifite muri Kwa gahunda cumi n'ukuri. n'abiri. Oya, mu kwa Ariko cyenda ndumiwe gutyo. none. Mbifite muri gahunda kandi Yego, Jackie, kuya. kuri Ukwa pana yanjye ukwa njyewe karindwi. tubatse ubushobozi ntabwo bwabura. Mva nkubwire, kongere. Wi. Mu kwa karindwi, nko mu matariki Imana asatira gutya, mu gihe cyo guhembwa. Oh, dada mugani. Hoya Gashu, reka nkubwire, aba bantu badukunda bazakoteza mani. 23 ukwezi. Gashu. 23. Abantu badukunda 23. bazakoteza ko ikintu bisaba ntabwo cyoroshye. Bisaba niba ari ukwambika imfungwa, nako abagororwa, bisaba kubambika bose, ntabwo byemewe ko ugenda kwambika abantu bake. Niba ari amasabune, ugomba gushyira igororero ryose amasabune. Igororero ryose se ubwo ngubwo aba Nyine bantu bose baba uhitamo nimba uri bufashe mu gipande cy'abagabo cyangwa cy'abagore. Icy'abagore. Ye, noneho Icy'abagore rero ni warangiza bangahe? tukajya kwaka uburenganzira. Ibyo bintu byose ni ukugenda tukamenya abagororwa ni bangahe, tukamenya ibyo bisaba byose. Njyewe ni iminota kuhita mbimenya kubera ko nziranye n'abantu ba hariya. Noneho twarangiza tukahita tureba budget y'ibintu dukeneye, tukaza tukabishaka. Nta kibazo, kongere, nta kibazo rwose. Ngo mu kwa karindwi, ngo hanyuma ngo tukagura amaduzeni Abantu y'amakariso. badukurikira bazabikora. Bazabikora, man. Yego, wowe ahubwo Yesu we. tumenyere aho tubivugiye nawe ariho tubisiga. Oya, njye Wowe mbifite muri gahunda. uzatumenyere. Nayo mbifite muri gahunda, ariko ngira ngo tuzagende nka Congress Women Ministry tugiye gusenga, ariko dushobora kugenda turi team, wowe ukagenda uri team Gashumba, team Jackie. Niyo wafata ukavuga ati ntwaye abantu batanu, 10, ibyo birahagije. Niyo baba 10, niyo baba 15. Ye, Bagenda bagize icyo bumvikana bakora, ariko n'abandi. bagize icyo bakora, batari indeberezi. Nyine Noneho bakagenda rero bahagarariye Indeberezi abandi. dukeneye. Ye. Indeberezi nayo izaba ifite icyo iri gukora. Twabonye imodoka idutwara, aba ari umushoferi nawe, abo bintu byo kuza wuzuza I umurongo know. wapi. Oya, tukuzuza nka coaster tukagenda. Hari ahantu ni kure we. Yes, coaster yarenga. Dufite abantu rega benshi badukurikiye aha ngaha, birirwa badukurikira Hariya boro. ntabwo Hariya babura boro kudukurikira dufite kongere. iki gikorwa. Hariya Oui. boro nagiye gusura fata ku mavuta. Bro, Nta muntu n'umwe utonda ndasura umurongo. pe. Urumva? Noneho nta show ibaho iryoshye nko kugenda ukakirwa na bariya bantu baba bafite urukundo, bafite umutima. Noneho nkanjye wababayemo, yo mana we, ni danger. Utonda umurongo, bro, iyo ugiye gusura umuntu hariya izuba Gusa muzabona ibihagije bose, biroroshye. Dushobora no guhitamo gufasha abana barimo babana n'ababyeyi, biroroshye. Tukagenda turi groupe igiye gufasha abana babamo hariya, tukabashyira amasabune, amapampegisi. Abakecuru ushangiye nibo bambabaza. Rero iyo ntabwo abakecuru babasura ukwabo. Tubishyire muri gahunda. Uriya afite yego. Umunsi utavugije ubundi nk'uriya ntabwo yahagarara amatara. None Ntabwo aba se bimeze yareba. bite? Ntibari kuzamura abantu, imibare yacu ntabwo bari kuyongera. Ubundi murabona turi mu Yego, man, ntabwo bari kuyongera, pano bashizeho. Pa n'abantu bashizeho. None se ubu turi mu bihe, turi mu biki? Ariko abantu barahari badukandaho, abantu 300 ze n'abakeya. Shaka kongure, uransekeje pe. Bari Ubwo kutureba se gusa. Ikariso badoda bazishyira muri plastique muri Bazi no mu kudoda, noneho hari n'izo badoda mu Ati budodo. Jackie, nanjye nagiye Ubwo nari gusura nzi ko Jihadi abayikariso haba budodo. umurongo kubi. Umva, hari aha boro nahavuye nahahamutse. Za zindi zo bambikaga abana. Injajwa nawe nagiyeho mpava nahahamutse kabisa. Ahantu baraguca amande, hagarara mu cyapa ngo Ujya gusura umuntu wawe ukareba ukuntu yakurushije kuganira, wowe nta magambo ufite, yagushiranye. Bamaze kunyandikira 300,000. Yo, ukarira. 300,000 konterivasi nanjye ngaho kingurira amanje. Utaragukingurira. Nyingurira hano inyuma. Ngo mufungure yandi. Nyingurira uyu Kandi muryango wamugana we. ubu ngubu twigiye no kuzacu, byaba byiza mudukandeho cyangwa twigendere. Tugende iwawe, kongere cyangwa Yewe, mutuye. aramborotse. Ese reka nkoze Ejo Gashu. sinagukanzeho se? Gashu, Gashu. Windi kukumva. N'ubundi ko tuvuye iriya wamborokoye. Ndaje ngo borokore. Utazongera kuntuka, wamborokoye. Ntabwo nzongera niyo naba ngiye gupfa. Ariko Gashumba Jackie, njyewe yawe naje utagira aranamboroka we, ariko Imana irihangana. None icyo nakunze ni uko bagucyuriye bakavuga ati wagira muravukana. Godifa, Nicyo kintu turigenge, ntabwo nakunze. dushobora kuguma ahantu hatari moderator. Inde? Ikintu nakunze ni uko bagucyuriye bavuga ngo Ese turavukana. Congress Sha. ashaka Oya, iki? turavuga. Ubundi Congress nicyo ashaka. Gashumborokora. Moderator aragukandaho. Mba twigendere tujya kwa Congress neza, uwo hantu nta nkuru ihari. Congress ashaka iki? Ashaka ko uzamura abantu. Abaheze. Twigendere wanjye. Moderator iri gukora igice. Gashu, tugenda. Niko namubwiye. Cyakoze ndishimye kuba mwese muri kuvugana rega, ntacyo twapfa, man, nta mpamvu. Mutapinge moderator, hari igihe ijya ikwama injajwa. Abantu se bari kugenda. N'ejo bundi Oya, nenda kuza gusura. Rachel, ntago njye biri gukunda. Shumba. Bigenze bite? Bagiye. Ndacyahari. Nari ngize ngo zagiye kuri phone. Baramanutse ko ngo ese aragiye, mbanza agiye gufungura iwe. Ariko noti noti kabaye noti noti. Niko noti noti. Ndi mu muhanda, Miss Kura, ndaje. Okay. Ngo bashaka unabarebere tapu nka Rachel, bayirekare babivuga.